data, Yesu ashimwe. Turabasoje, Imana ibamugisha. Turabakiriye muri iki cyigisho cya kabiri kivuga urugamba rwishe inyuma y'isabato. Hari haciyemo iminsi tudakora icyigisho kivuga ku isabato, kuri ibyigisho by'urugamba rwishe inyuma y'isabato. Twarebye icyigisho cya mbere aho twigiyemo isabato, twigiyemo byinshi. Twigiyemo uburyo isabato yanditse muri Bibiliya, uburyo isezerano rishya rihamya isabato, uburyo Bibiliya ivuga isabato. Twarabirebyemo byinshi cyane. Twagaragaje neza yuko urupfu rwa Kristo rutigeze rukuraho isabato, kandi yuko isabato igikomeje kubaho kugeza ibihe bidashira, ndetse n'uburyo mu ijuru tuzayiruhuka. Ubwo rero abantu bavuga ko isabato yavuyeho nta gihamya bafite muri Bibiliya, twarabibonye. Gusa n'ubwo icyo cyigisho twakize, hari ibintu byinshi bitigeze bisobanuka. Ntabwo twigeze tubona neza impamvu hariho iminsi myinshi yo gusenga. Abisilamu basenga ku wa gatanu, abadivantisite basenga ku wa gatandatu, abandi basenga ku cyumweru. Ati se ukuri kuri hehe? Dukeneye rero kumenya aho ukuri kuri. Niyo mpamvu tugiye kwigana igice cya kabiri cy'ibi byigisho byitwa urugamba rwishe inyuma y'isabato. Turaza kuba dusubiza ikibazo uburyo isabato yahinduwe n'ubupapa n'ubutware bwa papa. Ndagira ngo tujye muri Bibiliya, turajya mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Ndashaka ko dutangira kuri iri somo. Kiliziya Gatolika yigisha yuko isabato yahinduwe n'intumwa za Yesu Kristo. Ariko nagira ngo dusome amagambo. Ngo hanyuma y'ibyo Paulo ava muri Atenayi ajya i Korinto, kandi uko basangiraga umwuga abana nabo bakorana imirimo, kuko umwuga wabo wari uwo kuboha amahema. Ibi byanditswe mu byakozwe mu gice cya 18. Dusomye hano ni igihe Paulo yari ari muri Atenayi, yaravaga Atenayi ajya i Korinto, ngo agira impaka mu isinagogi amasabato yose biza Abayuda n'Abagiriki. Amara y'umwaka n'amezi 6 yigisha ijambo ry'Imana muri bo. Paulo ava muri Atenayi ajya i Korinto. Ahanga i Korinto turabizi yashinze n'itorero rikomeye cyane. Ngo kandi ko basangiraga umwuga abana n'abakorana imirimo. Paulo yubarije itegeko ry'Imana rya kane, ngo mu minsi 6 ujye ukora, ariko wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe ujye uruhukaho. Iryo ryari itegeko ry'Imana. Paulo nawe rero mu minsi 6 yarakoraga, yabohaga amahema, niwo wari umwuga wabo. Sibye n'ibyo gusa yananabwirizaga ubutumwa. Ariko ku isabato akajya mu isinagogi. Nimvuga isinagogi, abantu bumva urusengero. Mu gihe cy'Abisirayeli bagiraga urusengero rumwe i Yerusalemu, bakajya basengera mu miryango. Gusa baza guterwa inkunga n'Abaperesi, n'Abaperesi bubaka insengero nyinshi cyane zari zifite izina ryitwa isinagogi. Rero bagiye mu isinagogi y'Abayuda ndetse n'abandi bantu batandukanye. Paulo yajyagayo agiye kubwiriza cyangwa agiye gusenga, akavuga ibya Kristo, kuko Abayuda batabyemeraga bakaza kujya impaka nawe. Ntabwo yabaga ajyanywe no kujya impaka kuko abantu bamwe bajya babivuga, kuko nta wundi munsi ariko n'Abayuda atari ku isabato. Ariko ibyo ngibyo ubwabyo Paulo ubwo yarabyirwanyirije yuko kujya impaka atari byo. Ahubwo yagendaga agiye kwigisha ibya Kristo kuko byari bisanzwe mubaho. Noneho yagera ku rusengero Abayuda bakamugisha impaka. Mu kumugisha impaka rero nawe yaranditse ngo dukubita impaka hasi, akazikubita hasi koko, akabwiriza ibya Kristo, akabwiriza ijambo ry'Imana. Yarangiza Abayuda bagatsindwa, bikabyiswa impaka. Amasabato rero yose yo muri yamaze Korinto yajyaga ku isabato gusenga mu isinagogi. Ngo amara y'umwaka n'amezi 6 yigisha ijambo ry'Imana muri bo. Muri make yamaze umwaka n'amezi 6. Umwaka n'amezi 6. Cyari igihe kitari gitoya. Paulo rero byagenze gute nyuma? Igihe yasezeraga ku itorero ryo muri Efeso, byabahanuriye ubuhanuzi bukomeye. Yaravuze ati nzi yuko nimana kuvaho amasegara ajyana azabinjiramo n'abarira umukumbi, kandi muri mu bwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoranye, kugira ngo bakurire abigishwa inyuma yabo. Paulo nawe arabicura neza, avuga yuko igihe azaba avuyeho, igihe azaba amaze gupfa. Paulo yapfuye muri 62 nyuma ya Kristo. Mu itorero hazinjiramo iki? Hazinjiramo amasegara ajyana. Mu rwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike yavuze ko ari umunyabugome. Ngo kandi ngo ikimubuza kuza nuko Paulo yari akiriho n'izindi ntumwa barwanyaga izi nyigisho z'ibinyoma. Nuko amateka y'intumwa arakomeza. Paulo muri 62 arapfa. Izindi ntumwa zari zisigaye zigenda zipfa gake gake, zigenda zipfa urusorongo. Noneho kandi utangaje,
nyuma itorero rihura n'akarengane gakomeye cyane. Murabizi guhera mu gihe cy'intumwa igihe bajyanwaga mu nsengero bakubitwa, itorero ryahuraga n'akarengane, ariko akarengane gatangaje cyane kabayeho mu myaka myinshi uvuye igihe intumwa zabereho. Mu mwaka wa 303 nyuma ya Kristo hatangiye akarengane kamaze imyaka 10, nkuko tubisoma mu byahishwe igice cya 2 umurongo wa 10, ngo nutinye ibyo ugiye kuzabazwa, dore Satani agiye gushyirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa, ariko iyo ukiranuka uzageze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Iminsi mu buhanuzi umunsi ushushanya umwaka. Abangaba rero bagomba kumara iminsi 10. Ni imyaka yabaye ku mwami, ku ngoma y'umwami witwa Diocletian. Guhera mu mwaka wa 303 kugeza mu mwaka wa 313 abakristo barenganywaga cyane. Bari basanzwe barenganywa, ariko noneho mu guhurenganywa kwabo hano hajemo noneho irenganya rikomeye cyane. Hari imicaruzo riteye ubwoba. Ariko ikintu gitangaje nubwo byari bimeze gutyo, Imana yarababwiye ngo nutinye. Icyambere ni muzapfira gushira, ni muzapfira gushinyagurirwa, ahubwo no mu rupfu rwanyu umurimo wanyu w'ivuga butumwa uzakomeza. Satani ibyo nibyamunyuze, kuko iki gihe abantu benshi babuye uburyo abakristo bagirirwa, barihana, babagirira impuhwe, baratekereza barihana. Niyo mpamvu amaze imyaka myinshi n'akarengane kariho mu bigaragara, kubera yuko Satani azi neza yuko iyo akarengane kabayeho nibwo abantu benshi bihana. Rero Satani yasanze hari ugukoresha iyindi ntwaro, yasanze hari ugomba kuzaza. Mu gitabo cya Daniel cya 4:25 handitse ngo niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Yahanuye Daniel, yahanuye iby'uyu mutwaro ukomeye wagombaga kuzaza, agahindura ibihe n'amategeko, akarenganya abera bisumba byose, kandi bizakirwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashira. No hano uvuga iby'imyaka 60. Uyu rero ubutware bwo guhindura ibihe n'amategeko n'ubuhe? Satani yarazi neza yuko nkuko yabikoze kera mu myaka myinshi cyane yari ishize, yarazi ko yagerageje kuvuma Abisirayeli kugira ngo ibyago bibagereho, akoresheje Balamu, biranga, sanga umuvumo utabafata, asanga uburozi ntacyo bwatwara abakomoka mu muryango wa Yakobo. Arangije aravuga ubundi buryo, yiga ndi mayeri, aravuga ngo ndamutse mbateje gukora ibyaha bagashwana n'Imana yabo, bakarakaza Imana yabo, Imana yabavaho. Satani rero yasanze ubwo buryo ari bwo bwiza bwo gusenya abakristo. Ategura iki? Ategura gahunda yo gufata abakristo nkuko yabikoze kera mu Bisirayeli, agafata abakristo Abisirayeli akabasambanisha n'Abamidiyani, bituma none yumva ko gufata abakristo akabavanga n'abapagani, ko muri Bibiliya ubusambanyi bushushanya gusenga ibigirwamana, ko tubisoma mu gitabo cy'Abariki 20:20. Afsanga rero kubahuza aricyo kintu cyaba umuti. Iyo tujya mu gitabo cy'Intambara Ikomeye haduha amateka, page ya 40. Ngo umutima wo kwemera ko imigenzo ya gipagani ikorwa no mu itorero watumye habaho ukundi gusuzugura ubutware bw'Imana kurushijeho. Satani yakoreye mu bayoboraga itorero batari bariyeguriye Imana, maze ahindura n'itegeko rya 4. Bawe batari bariyeguriye Imana n'ibandi Paul yahanuye. Agerageza gukora isabato yari yarabayeho kuva kera, ariyo munsi Imana yahaye umugisha kandi ikaweza. Mu itangira igice cya 2 umurongo wa 2 n'uwa 3. Maze mu kimbo cyawo agerageza kwerereza umunsi mukuru w'abapagani bizizaga bawita umunsi ukwiriye kubawa w'izuba. Kwikubitiro uwo munsi nahise uhindurwa mu buryo bugaragara. Mu myaka 100 nyuma ya Yesu, abakristo bose bakomezaga isabato nyakuri, bitaga cyane kukubaha Imana uko bikwiriye, kandi uko bizeraga ko amategeko yadahinduka, bagiraga umwete wo kwitondera ibyo yategetse. Ariko Satani yakoreye mu bakozi be akoresheje uburiganya bukomeye kugira ngo asoze imigambi. Satani yifashije ya masega ryana Paul yaravuze, baba Kristo binjiye ari amasega bagaragara nkaho ari inama, ariko bambaye uruhu rw'isega, bambaye uruhu rw'ibirura, ari bo bayobozi batahindutse. Maze ashyiraho iri tegeko ry'icyumweru. Abayobozi ni bande? Bini benshi cyane, ariko nagira ngo turebe kuri aba babiri. Umwe yitwa Constantine wa mbere, umwami Constantine wa mbere, na mutagatifu Sylvestre. Uyu mwami Constantine wa mbere yavuze ko abaye mu Kristo arangije injira mu itorero rya Gikristo, niho yahise atangiriye gahunda yo guhinduramo imigenzo, yo gufata imigenzo imwe akayivanga n'ubukristo. Undi yitwa mutagatifu Sylvestre. Uyu mutagatifu Sylvestre niwe wa mbere wabaye umupapa, niwe papa wa mbere. Ni nawe bya bindi birwavuga ngo itorero ngo ryahinduye ngo intumwa za Yesu ngo zahinduye ngo isabato ribushyira ku cyumweru. Byose ni Sylvestre. Reka turebe Kiliziya Gatolika imuvugaho iki.
mu gitabo cya Kiliziya Gatolika ubwayo cyitwa uruhererekane rw'abapapa kuri paji ya 11. Muri iki cyigisho turakoresha cyane ibitabo bya Kiliziya Gatolika ubwayo yihamiriza uburyo yahinduye amategeko y'Imana. Baramwanditseho bamuvuga ngo yavukiye i Roma azarwa ku 31 z'ukwezi kwa gatatu muri 314, atanga ku 31 z'ukwezi kwa 12 muri 335. Niwe wa mbere wambaye ikamba ry'ubupapa, niwe mupapa wa mbere, kandi urabizi bavuga yuko ngo papa ngari uri ku ntebe ya Petero. Ubwo rero niyo mpamvu ngo babita intumwa. Hari naho turaza kubona bamwise ngo ni umutware w'intumwa. Kugira ngo izuka rya Nyagasani ribe ari ryo rihimbaza, yashyizeho icyumweru. Kugira ngo izuka rya Nyagasani ribe ryo rihimbazwa, yashyizeho itegeko ry'icyumweru ko abantu bagomba gusenga ku cyumweru, ibyo twita Sunday. Uyu nguyu niwe Segariryana, ari mu Masegariryana yavuze azigirwa mu itorero. Yari umukuru w'itorero w'i Roma, ariko ku bwa Satani yemeza kumukorera, ahindura itegeko ry'Imana. Uyu Constantine nawe rero twabonye uyu mwami witwaga Constantine yaciye iteka. Mu gitabo cyitwa History of the Christian Church volume ya 3 cyanditswe na Philip Scaff muri page 380 yaravuze ngo harimo iteka rya Constantine nyine ryanditswe, muranditse ngo ku munsi washywe w'izuba mujye mureka abacamanza n'abaturage baba mu miji baruhuke, kandi mureke inzu zikorerwamo imyuga zikingwe. Nyamara mu giturage abantu bakora mu buhinzi bashobora gukomeza inshingano zabo mu mudendezo, kubera ko akenshi bigiye bibaho ko undi munsi uba atari ukwiriye mu kuba imbuto cyangwa gutera imizabibu, ku buryo mu kutita ku gihe gikuru cyo gukoramo ibyo bikorwa byasezanijwe n'ijuru byaburiramo. Murabyumva rero, baci itegeko rivuga ngo ku munsi w'izuba ariho ku munsi wa mbere w'icyumweru mujye mureka abacamanza n'abaturage babe mu miji baruhuke. Abaturage nyine bafite akazi kiyumvikana, n'ababa mu miji baruhuke, inzamuka zo gutura mu miji. Ngo kandi mureke inzugi zikorerwamo imyuga zikingwe. Inzu zikorerwamo imyuga zagomba gukingwa, nk'uko n'ubundi muri iyi minsi irimo kugenda bigirwa. Ngo nyamara mu giturage abantu bakora mu buhinzi bashobora gukomeza inshingano zabo. Ibi ngibi ubwabyo nubwo bavuga ngo ni nk'isabato, nubwo kizaturika ivuga ngo icyumweru ni isabato, binyuranye n'isabato Imana ubwayo. Imana iravuga ati umurimo wose nakagira umurimo no muwukoraho, n'ubwo bwawo ubuhinzi. Ariko bakitwaza ngo ubuhinzi ni igikorwa cyasezeranijwe n'ijuru, hari imigisha myinshi ivamo. Kandi ubuhinzi buriya ushobora kuba wari witeze ko uyu munsi urahinga, uko uzahinga ejo, ukaba witeze ngo uzahinga ejo, wagira umurimo ugasanga byanze, ukabura uburyo uhinga. Ariko nyamara Imana ibyo bibusanye n'ijambo ry'Imana. Nayo mpamvu muri iyi minsi haza zaguma mu rugo, abantu bagashyirwa muri guma mu rugo, ariko abahinzi ntibayishyirwemo. Ibi byose bikomoka i Roma. Noneho kandi mu gitabo cy'inteko z'itorero cyitwa History of the Church Councils guhera mu mwaka wa 1926 kugeza muri 1929 kuri page 316 witwa Charles Joseph Heffer yanditse ku nteko ya Laodikia. Umwanzuro uvuye mu nteko ya Laodikia wabaye muri 1936 nyuma ya Kristo. Iyi ni inteko yashyizeho itegeko ry'icyumweru ku mugaragaro, noneho nk'ihame ryemewe n'itorero Gatolika. Baranditse ngo amagambo avuga ngo n'amagambo ya Kiliziya Gatolika ubwayo ngo abakristo ntibakuriye kwigana abayahudi, kandi ntibakuriye kuba imburamukoro ku munsi wa karindwi ari we sabato, ahubwo bakuriye gukora kuri uwo munsi. Ariko ku munsi w'umwami mu buryo bwihariye bazajya baramya, kandi nk'abakristo niba bishoboka ntibakuriye gukora kuri uwo munsi. Nyamara nibasanga bakora iby'abayahudi bazacibwa bakurwe kuri Kristo. Muranyumvira aya magambo ngo abakristo ntibakuriye kwigana abayahudi. None kangubaza ikibazo, kuruka isabato no kwigana abayahudi cyangwa no kwigana Imana? Imana se tubona ya mbere yarutse ibisabato muri Bibiliya ni Imana mu gitabo cy'itangira igice cya 2 umurongo wa 2 n'uwa 3 ngwino cyangwa ushatse wanahira no kuwa mbere. Ni Imana yarutse isabato bwa mbere iruhukanye n'ibirema byayo. Noneho kandi ngo abantu ngo bazasanga bakora iby'abayahudi ubwo babubahiriza isabato bazahanwa, ngo bazacirwa kurwe kuri Kristo, bazagirwa ibicibwa. Ko nguko niko inteko ya Laodikia yanzuye ibintu bibusanye n'ijambo ry'Imana, ariko abantu bakomeje kubikurikirana. Muri gategisimu yitwa The New Revised Baltimore kuri page 139 baranditse ngo itorero rya mbere ryahinduye umunsi wo kuramya rikora ku munsi wa karindwi Saturday, riwushyira ku munsi wa mbere Sunday Dimanche kubw'ububasha bwatanzwe na Kristo. Isezerano rishya nayo na hamwe rivuga ko intumwa zahinduye umunsi wo kuramya, ahubwo tubizi gusa mu migenzo. Mwumva aya magambo ateye ubwoba ngo itorero ryahinduye umunsi wo kuramya rukora ku munsi wa karindwi ari witwa Saturday. Mu Kinyarwanda twita ku wa gatandatu. Turaza kureba impamvu bita ku wa gatandatu kandi ari umunsi wa karindwi. Turaza kubira weguma ku murongo gusa komeza ukurikirana iki cyigisho.
ngo ariko ngo kubw'ububasha ngo bwatanzwe na Kristo ngo riwushyirwa ngo ku munsi wa mbere cyangwa ku cyumweru sande. Ubwo bubasha se bwatanzwe na Kristo ryari? Kristo ubwe yihanuriye yuko abitwa Kristo bazaza ari benshi, na Satani ubwe yita Kristo niwe watanze ubwo bubasha, ko Kristo ubwe arabihakana. Ubwo bari hamirije ngo isezerano rishya nta hamwe rivuga ko intumwa zahinduye umunsi wo kuramya. Isezerano rishya Bibiliya nta nitanga uburenganzira, ngabwo tubizi gusa hehe? Mu migenzo. Mu migenzo gusa niho ibyo bintu ushobora kubibona, imigenzo ya Kiliziya Gatolika. None Kristo avuga iki ku migenzo? Kristo avuga iki ku guhindura amategeko y'Imana uyasimbuza imigenzo? Turebe icyo Yesu Kristo avuga muri Matayo 15 umurongo wa 3, turasoma wa 3, wa 6 n'uwa 9. Ngo nawe arababaza ati, namwe n'iki gituma mucumura itegeko ry'Imana imigenzo yanyu? Nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa ngo mukomeze imigenzo yanyu. Niko bimeze. Ngo bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu. Ahanga ni ubupapa buhagaze. Gusengera Imana ubusa. Ese mwene data wakushimira gusengera Imana ubusa? Kuki wakurikiza imigenzo y'ubupapa ugahindura ijambo ry'Imana ubusa bigatuma usengera Imana ubusa? Tekereza umwete ushyiramo mu misengere yawe. Tekereza imbaraga ukoresha. Tekereza uburyo witanga. Cyangwa niba utanitanga waba usengera ubusa niba ukurikiza amategeko y'abantu, aya mategeko y'aba bapapa bishyiriyeho ubwabo. Kristo rero mu kubishimangira aba aravuze ati, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Niba dukunda Yesu Kristo ntidushobora gusenga, ntidushobora kuruhuka umunsi w'icyumweru tusibuje umunsi w'isabato, dushobora kuruhuka, ahubwo dushobora kuruhuka isabato gusa. Kristo aravuze ati, nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Kristo arashaka ko tumukunda bya nyabyo. Muri Encyclopedia Britannica umuzingo wa 11 ni inkoranyamagambo yitwa Britannica, ku nyuma ivuga sande cyangwa icyumweru baranditse ngo kwemera kweza umunsi w'icyumweru n'inshingano isabwa n'amategeko n'itegeko shingiro rya Constantine ryo mu mwaka wa 321 wa Kristo ritegeka ko inkiko z'ubucamanza, abatuyimirwa n'inzu zikorerwamo imyuga byose byagombaga kuba mu kiruhuko ku munsi w'icyumweru, Venerabili dies solis, bivuga umunsi w'izuba hubashywe. Abahinzi bonyine nibo bemererwaga gukora. Ibi ngibi nibivugwa ku byerekeranye n'itegeko ry'icyumweru. Ni amagambo koko agaragaza neza uburyo Kiliziya Gatolika ariyo yishyiriyeho itegeko ry'icyumweru. None gucya abantu bahangara ibintu nk'ibi ngibi? Ni kubera iki abantu bahangara ibintu nk'ibi ngibi? Ndashaka ko dusoma amagambo ari muri Encyclopedia ya Chemba. Muri Encyclopedia ya Chemba harimo amagambo agira ati, nta gushidikanya itegeko ryo kuruka umunsi wa mbere ryibazwaho byaba mu by'idini cyangwa mu buyobozi busanzwe bwa leta. Iryo tegeko ryereza umunsi wa mbere izwi ko ryashyizweho na Constantine mu mwaka wa 321 nyuma ya Kristo. None bene data, ko bizwi ko ryashyizweho na Constantine, ni ukubera iki wowe ubwawe usuzugura Imana wakurikira Constantine wapfuye mu myaka 100 ishize, imyaka irenga igihumbi ishize? Uyu nguyu yari umuntu buntu ashyiraho itegeko rirwanya itegeko ry'Imana, maze abantu mu buhumyi bwabo bakurikira iryo tegeko. Mu nyandiko ya Kiliziya Gatolika ubwayo yitwa Decreta de Transla Episcopal baranditse ngo Papa ashobora guca imanza zivuguruza uburenganzira bw'igihugu zikanyuranya n'amategeko y'Imana n'ay'abantu. Ubwo ashobora kwishyiraho amategeko atandukanye n'amategeko y'intumwa, uko ari we mutware w'intumwa, ndetse akaba hejuru y'amategeko y'amasezerano rya kera. Avuga kandi ko afite ubutware bwo guhindura ibihe, gukuraho amategeko, ndetse n'ibyo Kristo ategeka ashobora kubihindura. Ibi ni Papa uvugwa hano. Ngo uyu nguyu ngafite ububasha bwo guca imanza zivuguruza uburenganzira bw'igihugu zikanyuranya n'amategeko y'Imana n'ay'abantu. Ngafite ububasha. Mbega ububasha bukomoka kuri Satani. Ni n'ububasha budasobanutse butumvikana. Ububasha bwo guhindura amategeko y'Imana, ububasha bwo kurwanya Imana. Mwene data, bimeze bite kuri wowe? Uzakurikira ububasha? Ngo kandi none ubwo ashobora kwishyiraho amategeko atandukanye n'amategeko y'intumwa. Ukareba umutware w'intumwa ndetse akaba hejuru y'amategeko y'amasezerano rya kera. Gavuga ko afite ububasha bwo guhindura ibihe, ngo gukura amategeko ndetse n'ibyo Kristo ategeka ashobora kubihindura. Ibi twabisomye muri Daniel 7:25. Uyu nguyu wirita Papa yihaye ubushobozi bwo guhindura ibihe n'amategeko. Yahabwiye ubwo bushobozi. None twe duhagaze he?
ndashaka ko dusoma n'andi magambo yavuzwe n'uwitwa Papa Nicola. Urabona, uraza kubona aho yakuwe. Yaravuze aya magambo ateye ubwoba yo guhakana Imana, yo gutuka Imana, agira ati Papa akora ibintu kubera impamvu runaka, ashobora gutanga amategeko ari hejuru y'amategeko y'Imana, kandi iki bashobora kugihindura icyiza binyuze mu gukosora no guhindura amategeko. Murabyumva? Ngo Papa afite impamvu kubera impamvu runaka, ashobora gutanga amategeko ari hejuru y'amategeko y'Imana, kandi ikibi ashobora kugihindura icyiza binyuze mu gukosora no guhindura amategeko. Uyu nguyu bwe ni amagambo yavuzwe na Papa Nicola, kandi aya magambo ateye ubwoba. Aya magambo ateye ubwoba kubera yuko arwanya Imana, ni ukwishyira hejuru y'Imana. Muri make, Ministre Meya ntashobora gutanga itegeko riri hejuru y'irya guverineri, ntashobora gutanga itegeko rivuguruza itegeko rya guverineri. Kubera iki? Kubera ko intebe ya guverineri, ubutware bwa guverineri buri hejuru y'ubutware bwa meya, na guverineri nawe ntashobora gutanga itegeko riri hejuru y'itegeko rya ministre w'intebe. Kubera iki? Kubera ko ubutware bwa ministre w'intebe buri hejuru y'ubutware bwa guverineri. Kandi nanone Ministre w'intebe ntashobora gushyiraho itegeko riri hejuru y'irya perezida, kubera yuko ubutware bwa perezida cyangwa umwami buri hejuru bwa ministre w'intebe. None ngaho mwumve uyu nguyu, niba ashobora kuvuguruza amategeko y'Imana, bisobanuye neza yuko ashatse kuvuga yuko intebe ye cyangwa ubutware bwe busumba bw'Imana, cyangwa yuko ubwo nyine we nagakiri umuntu. Niba ubutware bwe busumba bw'Imana, ubwo nagakiri umuntu, ubwo nyine ni ikindi kiremwa gitandukanye n'abantu. Amagambo ari muri Ezekiel 28 umurongo wa 2 haranditse ngo, muyumve aya magambo: mwana w'umuntu, ubwire umwami w'itiro uti, uko niko umwami w'Iteka avuga ngo, umutima wawe wishyize hejuru, uravuga uti ndi Imana, niciye ku ntebe y'Imana iri hagati y'inyanja. Nyamara ari kuri umuntu n'uri Imana, nubwo yiranye umutima wawe n'uw'Imana. Nta kizabuza Papa kuba umuntu, nta kizamubuza kuba umuntu usanzwe, nta kizamubuza kureba nk'abandi bantu, nta kizabuza umubiri we gukora nk'imibiri y'abandi bantu, nta kizamubuza kujya kuri toilette nk'abandi bantu, nta kizamubuza kugira gute. Uri umuntu, ni umuntu usanzwe nk'abandi, ibyo yigira byose, kandi nta muntu ugomba kumvirwa ngo ashyirwe hejuru y'Imana. Nibyo koko ni umutegetsi, ayobora igihugu cya Vatican, afite ibihugu byinshi ayobora ndetse n'isi yose. Rero igihe azatanga itegeko ribusanye n'ijambo ry'Imana, nta burenganzira ufite bwo kumwumvira, kuko ni umuntu nkawe. None bene data, bimeze bite? Kiliziya Gatolika ubwayo ikomeza kwiyamiriza neza uburyo yahinduye amategeko y'Imana. Mu kinyamakuru cyitwa American Sentinel cyanditswe, havuzwemo iby'umupadiri witwa T.N. Wright wo mu rwunge rw'amashuri rwa Redemptor. Yagaragaje neza aho gusa ku cyumweru bikomoka. Yaravuze ngo, narabikoze kandi misubiramo inshuro nyinshi, nemera ko amadolari 1000 umuntu uwo ari we wese washobora kumamiriza ashingiye kuri Bibiliya gusa yuko negetswe kweza umunsi w'icyumweru. Iryo tegeko riri muri Bibiliya ni itegeko rya Kiliziya itunganye Gatolika. Bibiliya iravuga iti buke kweza umunsi w'isabato. Idini Gatolika iravuga iti oya, kubwo ububasha bwanjye mvajuru nkuyeho umunsi w'isabato kandi mbategetse kweza umunsi w'icyumweru. Tiyo, maze abantu bose bumva ko bateye imbere mu myumvire barunama mu kubaha itegeko rya Kiliziya itunganye Gatolika. Nawe ureba amadolari 1000 ni hafi miliyoni y'amanyarwanda, hari umuntu wayangaze? Nawe niba wemera ko icyumweru cyanditse muri Bibiliya, nivuga ko kwizera kwawe gushingira kuri Bibiliya, ukabusenga ku cyumweru, ayo mafaranga ni menshi. N'ubu ngo Kiliziya Gatolika yatanga, ndakeka ibyanditswe mu myaka myinshi ishize, mu kinyejana cya 19 aya magambo yavuzwe. Nawe rero ngaho uzafate ubu ngubu banakongereraho, uzafate ayo muri Bibiliya ugaragaza aho gusenga ku cyumweru byanditse. Amafaranga aracyabitse, nta muntu yahawe. Aravuze ngo uzanyereka yuko Bibiliya, muri Bibiliya hano handitse ko wategetswe kweza umunsi w'icyumweru. Ngiryo si itegeko ry'Imana, ni itegeko rya Kiliziya itunganye Gatolika, niryo ribwira abantu kuruka ku cyumweru. None uhagaze witwa Cardinal Gibbons mu gitabo cyitwa The Faith of Our Fathers yanditse avuga ku by'iki gusenga ku cyumweru. Yanditse ngo ushobora gusoma Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, na hamwe uzasanga umurongo numwe ukwemera kweza umunsi w'icyumweru, sande cyangwa dimanche, gura mutangiye kugeza mu byahishuwe. Ibyanditswe bishimangira kubahiriza umunsi wa karindwi, Saturday, niyobokamana, umunsi twe abagatolika tutajya tweza na rimwe, ntibashobora kuweza.
ko ni ikimenyetso cy'Imana. Kohereza umunsi w'icyumweru ni gahunda yashyizweho na Kiliziya Gatolika, kandi navuga ko kubahiriza bishobora gushyigikirwa gusa hashingiwe ku mahame y'idini Gatolika. Kuva mu ntangiriro kugeza mu iherezo ry'ibyanditswe, nta hantu na hamwe hatanga uburenganzira bwo kwimura gahunda yo kuramya mu cyumweru igakurwa ku munsi wa nyuma w'icyumweru Samedi Saturday igashyirwa ku munsi wa mbere Dimanche cyangwa Sunday. Kiliziya Gatolika mu gihe kirenga imyaka igihumbi mbere y'uko habaho ubuprotestanti bashingiye ku ihame ry'ububasha bwaryo mvajuru ryahinduye umunsi wo gusenga hori gukura ku munsi wa karindwi Samedi Saturday ushyira ku munsi w'icyumweru Dimanche Sunday. N'amagambo akomeje kuvugwa na Kiliziya Gatolika we n'umukardinali wivugiye aya magambo. Ubwo rero inama nakugira mwene data, niba uri umuprotestanti urahitamo urubahiriza nde, urubaha nde? Baprotestanti kambabaze barokore, we nashaka kutavuga protestant, kuvuga protestant ni mubyumve, barokore muhagaze ku ruhe ruhande? Mukunda kwitwa n'abantu bakozi b'Imana, murasenga cyane muritanga, bamwe bafata urugendo bakava hehe kure zose bakajya za Kanyarira, bandi bakora ibintu bikomeye byose. Hari abadacikwa zaveza mu gitondo, hari abarara mu materaniro, abandi biriza iminsi 40. Wowe urasenga nde? Kambabwire, itegeko ry'isabato ry'Imana ni itegeko ritubwira uburyo turamyamo Imana. Ntago mbeshye, niba itegeko ry'Imana ritubwira ngo mu minsi 6 ujye ukora, hari n'ijambo ry'Imana rivuga ngo unujye ukora umutima wawe, imirimo yose ushyizeho amaboko uherekezeho umutima, kandi umutima wacu ugomba kuba hafi y'Imana. Niba mu minsi 6 ukora ugomba kuba uri kumwe n'Imana, ugomba kuramya Imana. Ku munsi wa karindwi ubwawe n'umuryango wawe nawe mubana bose mugomba guterana mukaruhuka. Kandi ikindi, iri tegeko ritwibwira uwo tugomba kuramya ari we Muremyi. Iri ni itegeko rivuga uwo kuramya. Kambabwiza ukuri, nubwo abantu benshi bazi ko basenga Imana, muntu usenga ku cyumweru kandi usobanukiwe ukuri nusenga Imana mu by'ukuri. Ushobora gusaba Imana ikintu ikakumva, nibyo birashoboka cyane, ariko kubw'ibyo uramya ubupapa. Usenga ubupapa bwahinduye ijambo ry'Imana, usenga ubupapa bwahinduye isabato ukashyira ku munsi w'icyumweru. None ni gute twakomeza kuvuga izina rya Yesu Kristo tudashaka kumwumvira? Byaba ari ubunyoma bikomeye cyane. Kiliziya Gatolika rero yo yakomeje guhamya ubupagani bwayo. Muri Katekisimu y'Amahame Gatolika harimo ibibazo n'ibisubizo. Banditse ngo umunsi w'isabato ni uwuhe? Igisubizo, umunsi wa karindwi Samedi Saturday ni wo munsi w'isabato. Ikibazo, ni kuki tweza umunsi w'icyumweru Dimanche Sunday mu kimbo cy'umunsi wa karindwi? Igisubizo, dukomeza umunsi w'icyumweru Dimanche Sunday mu kimbo cy'umunsi wa karindwi kubera ko Itorero Gatolika mu nama ya Laodikia bari muri 336 ya Kristo yimuye gukora ku munsi wa karindwi igushyira ku munsi wa mbere. Aya ni amagambo twikurira muri Katekisimu ya Kiliziya Gatolika. Niho tubona inkomoko yo gusenga ku cyumweru. Ndetse no mu kinyamakuru cyitwa The East African cyo kuwa 25 Mutarama mu 1910 harimo nabibazo n'ibisubizo. Banditse ngo ikibazo, itegeko rya gatatu ni irihe? Igisubizo, itegeko rya gatatu ni wibuke kweza umunsi w'isabato. Ikibazo, ni iki dutegekwa n'itegeko rya gatatu? Itegeko rya gatatu dutegeka kweza umunsi w'icyumweru. None mwumva urujijo hano bateza abantu, barimo kubaza ngo itegeko rya gatatu ni irihe? Icyambere, ubundi itegeko ry'isabato ni rya kane, ahubwo uko bahinduye amategeko bakuramo itegeko rya kabiri, itegeko rya kane ryahinduwemo itegeko rya gatatu. Noneho rero kandi riravuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato, barangiza bakavuga ngo ritwigisha iki? Ngo ni ukweza umunsi w'icyumweru. None se bishoboka bite? Isabato si icyumweru, ahubwo ni ukujijisha abantu. Byo bita guteza abantu urujijo. Ndashaka ko dusoma aya magambo aboneka mu gitabo cyitwa Wowe Nkurikira nimero ya 14. Ni ku bibazo bisubizo ku bibazo bikomeye abakristo bibaza kuri page ya 12. Baranditse ngo abenshi nibibazo n'ibisubizo nyine niyo mpamvu tugiye kubisoma. Baranditse ngo abenshi mu bakristo batagatifu si icyumweru, abadivantiste n'abayehova barega abakristo ngo bakurikiza Bibiliya. Ahanditse ko umunsi w'ikiruhuko gusa ari sabato. Ubwo twakurikira nde? Barasubize ngo Yezu yazutse ku munsi wa mbere w'icyumweru cy'abayahudi, no kuvuga bukeye bwa sabato. Vuba cyane abakristo bazita uwo munsi wa mbere w'icyumweru umunsi wa Nyagasani. Bafite gahunda yuko abakristo bose ku isi bagomba gusenga ku cyumweru, n'abakristo bandi batarabadivantiste umunsi wa karindwi basenga ku cyumweru, basenga ku isabato, nabo ngo bagomba kuzeza umunsi w'icyumweru. Ni vuba cyane, ni gahunda bafite. Rero iyo niyo gahunda yabo. Tugiye kwibaza rero ikibazo gikomeye.
kuri iyi si hariho urujijo cyane cyane mu banyarwanda no mu barundi, ko ndabizi abarundi nabo bajya bakurikirana ibi byigisho. Ku munsi dufite amazina y'iminsi atandukanye nuko twagiye tubyiga kenshi tubivugaho. Urugero turavuga ngo ku cyumweru bugacya ari ku wa mbere, kandi twavuze ko ku cyumweru ariko ku munsi wa mbere, burangiza bwanacya ntabwo bukitwa ku munsi wa mbere, ugakomeza tukageza ku wa gatandatu. Kirangiza abadivantiste nabo bakavuga yuko ari wo munsi wa karindwi, kandi barangiza uwo munsi witwa ku wa gatandatu. Barangiza bakita ku dimanche cyangwa sande bakabita umunsi wa mbere. Barangiza rero bakavuga ngo ku munsi ku wa gatandatu ni wo munsi wa karindwi. Kandi twayibonye icyambere cyo tugomba kuzirikana nuko isabato ikiriho, kandi tuguye kuzirikana nuko ku cyumweru nkuko byagiye bigaragazwa kenshi ni umunsi washyizweho gusengana Kiliziya Gatolika s'Imana, kandi yagiye hamya kenshi ko ari umunsi wa mbere. Ubwo rero nitubivuga ko ari umunsi wa mbere nibatangaza. None kubera iki ari urujijo muri aya mazina? Ndagira ngo twigire ku mateka. Ubundi byari bimeze gute? Kuko tuzi ko ubundi muri Afrika uko imeze ubu ngubu siko yari imeze mu myaka imagana ishize. Kuko mbere Afrika itarakolonizwa ari uburyo yari ibayeho, bufite n'imico itandukanye. Ariko amaze gukolonizwa hari ibintu byagiye bizamo byinshi. Igihe abakoloni rero bazaga mu Rwanda, abamisiyoneri b'Abagatolika hari gahunda bashyizeho. Igihe abamisiyoneri b'Abagatolika bari bageze mu Rwanda, bashatse gushyiraho ingengamikorere yabo. Reka tubanze dusome aya magambo yanditswe mu gatabo kawe nkurikira nimero ya 14 kuri page ya 22. Handitse ngo icyumweru kigizwe n'iminsi ndwi, kuko Bibiliya ivuga ko Imana yaremye ibintu n'abantu mu minsi 6 no ku munsi wa karindwi ikaruhuka. Abayahudi bahimbaza umunsi w'Imana ku munsi wa karindwi ariwo sabato, kuko Imana ariwo yarutseho kurema. Bakurikiza koko ikiragano cya kera, mu gifaransa tuhita samedi, mu kinyarwanda umunsi wa nyuma cyangwa ku wa gatandatu. Biracyateye urujijo. Nuko iki umunsi wa nyuma bawita ku wa gatandatu, wa karindwi. Bari kubigaragaza neza. Baravuga ngo abadivantiste umunsi wa karindwi nabo ni kimwe n'abayahudi, bakurikiza mu by'ukuri isezerano rya kera. Mu by'ukuri si isezerano rya kera ahubwo ni Bibiliya yonyine. Bibiliya yose ubwayo irakurikizwa. Kubera ko beza umunsi w'isabato bavuga ko bakurikiza isezerano rya kera, ariko ngo twayibonye n'ubundi isezerano rishya naryo rihamya isabato. Barakomeje ngo kuba Kristo Abaprotestanti ari Abagatolika siko bigenda kubyerekeye umunsi wa Nyagasani. Ntabwo bakurikiza isezerano rya kera, ntabwo bahimbaza umunsi wa karindwi. Twaba Kristo duhimbaza umunsi wa Nyagasani Yezu Kristo ku munsi wa mbere w'icyumweru, tuwita ku cyumweru, mu gifaransa le dimanche, kuko ari wo munsi mukuru Yezu yazutseho. Niyo mpamvu twe Abakristo tudashobora kumvikana n'Abayahudi n'Abadivantiste kubyerekeye umunsi w'Imana. Muri make Abadivantiste kubera ko badakurikiza gusenga ku cyumweru bamaze gukurwamo, bamaze kugirwa abapagani bakitwa Abakristo. Ariko hano ngo impamvu badasenga ku cyumweru, badasenga ku isabato, nuko ngo Yesu yazutse ku cyumweru, ngo rwitwazo. Ariko ibyo ngibyo bwabyo Bibiliya ntabwo ibyemera. Rero iyo dukomeje baduha amateka, bigemeze gute, byari bimeze gute mu Rwanda mu gihe cy'umwaduko w'abazungu. Mbere yuko abakoloni baza mu Rwanda, icyumweru cyabaga giteye gute? Umva uburyo batubwiye. Ni ku ngingo ivuga ngo icyumweru cya Gihanga. Baranditse ngo mu Rwanda kera bakurikizaga icyumweru cya Gihanga. Icyo cyumweru cyari kigizwe n'iminsi ine yo gukora, naho wa gatanu ukabaho kuruhuka. Uwo munsi wa gatanu ngo witwaga icyumweru cya Gihanga. Ijambo rya Gikristo ku cyumweru rituruka kuri ibyo. Murumva ahantu inkomoko y'ijambo ku cyumweru rituruka. Mundi imbere uburyo byari biteye, abamisiyoneri baje mu Rwanda basanga nta gahunda bafite ihamye nzima, basanga icyumweru kigizwe n'iminsi 5, bafite iminsi ine yo gukora no gatanu wo kuruhuka, bahitaga icyumweru cya Gihanga. Ni umunsi bari bareguriye gusenga Gihanga bwa bupfumu. Noneho rero abazungu baravuga ati n'ubundi kugira ngo bintu bimere nk'ibisanzwe, reka dufate n'ubundi tubanze tubereke ko icyumweru kigizwe n'iminsi 7. Noneho sasa ku munsi wa karindwi, ku munsi wa mbere, wa munsi twebwe turuhukaho, duhite tuwita ku cyumweru, bihure na wa munsi wa gatanu basanzwe baruhukaho, maze bajye baruhuka ku munsi wa mbere, umve ko ntacyo bitwaye. Abanyarwanda nabo kuko nta bumenyi bari bafite bapfa kubyemera gutyo. Noneho rero haba hatangiye bukeye bwo ku cyumweru babyita ku wa mbere, bukeye bwo ku wa kabiri umunsi wa gatatu wo ku cyumweru bawita ku wa kabiri, gutyo bigeza ku munsi wa karindwi, wari kwitwa ku wa karindwi witwa uwa gatandatu. Mu Burundi ho, mu Kirundi ho babyise umunsi wa mbere, bawuse ngo nuko umunsi w'Imana. Ariko nyamara nkuko twayibonye birevuga ko umunsi w'Imana ari isabato. Rero bafatiranye ibi ngibi bahita bashyiraho icyitwa
gahunda yabo irimo urujijo mu kwita amazina iminsi. Kandi nk'uko twatangiye tubibona, Daniel igice cya 7:25 haranditse ngo azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko. Muri make n'ibihe byarahindutse kuko nta kuntu umunsi wa karindwi twahita ku wa gatandatu. Niyo mpamvu umuntu w'Imana ubisobanukiwe neza ushaka kugendera ku Mana, uyu munsi ni azajya awita umunsi wa karindwi kandi azahuruhuka n'isabato. Ndetse iyo urebye kuri izi kalendari ubona neza yuko umunsi wa mbere uri kuri kalendari ku cyumweru Sunday, sibyo kuri kalendari zirimo gukorwa muri iyi minsi z'abantu bashaka kujijisha abantu. Ariko ubundi biragaragara neza cyane kandi na Kiliziya Gatolika ubwayo nitinya guhamya neza yuko ku cyumweru ari ku munsi wa mbere. Gusa ibintu byose baba barakoze, uko baba barahinduye biriya kose, uko baba bararwanyije ijambo ry'Imana kose, uko amategeko y'Imana yarwanywa kose, hari icyo Imana ivuga. Iyo tugiye mu gitabo cya Yesaya igice cya 40 umurongo wa 8, Yesaya igice cya 40 umurongo wa 8 haranditse ngo ubwasi buraraba uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahoraho iteka ryose. Nshuti muvandimwe, uko byagenda kose ijambo ry'Imana rizahoraho. Kabone nubwo papa yaza akavuga ati nkurikije ububasha bwanjye mvajuru negetse ko mweza umunsi w'icyumweru, negetse ko mwica isabato y'Imana, ibyo ngibyo ni ikinyoma gikomeye cyane. Ibyo ngibyo ntago byabuza ijambo ry'Imana kuba ryaravuze ngo ubuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora bari urukorera imirimo yawe yose. Ibyo bashyiro bya gahunda gusanga ku cyumweru nibikomoka mu ijambo ry'Imana. Abo uko twabibonye ni gahunda iva kuri Satani, kuruka icyumweru nibiva ku Mana. Ariko ijambo ry'Imana ryo ritubwira kweza iki? Kweza umunsi w'isabato. Ndetse kandi ijambo ry'Imana rizahinduka. Amwe magambo atazahinduka n'aya magambo aboneka muri Bibiliya avuga ngo ubuke kweza umunsi w'isabato. Kandi gihamya kigaragaza ko atazahinduka nayo tukibona muri Yesaya 66 umurongo wa 22 na 23 aranditse ngo nk'uko ijuru rishya n'isi nshya nzarema bizahoraho imbere yanjye, ni ku rubyaro rwawe n'izina ryawe bizahoraho, ni ku Uwiteka avuga. Igihe kizaza uhereye mu mboneko z'ukwezi ukageza mu mboneko z'ukundi, no guhera ku isabato ukageza ku yindi, abantu bose bazajya baza gusenga imbere yanjye, ni ku Uwiteka avuga. Muri uyu murongo baratubwira uburyo Imana igiye kuzarema ijuru n'isi nshya bizahoraho iteka ryose. Kandi muri icyo gihe mu ijuru nshya no mu isi nshya, ikwihera ku isabato ukageza ku yindi sabato, abantu bazajya bahora baza imbere y'Imana, baze muri wa munezero Imana yasezeraniye abantu, baze muri wa munezero unezeza cyane wo kubana n'Imana ku munsi w'isabato. Kandi muri icyo gihe ku murongo wa 24 handitse ngo nuko bazasohoka bajya kureba intumbi z'abancumuye, kuko inyo zabo zitazapfa kandi n'umuriro ntuzime, bazatera abantu bose gushishwa. Abantu barutse ku cyumweru bakanga isabato y'Imana, abantu barwanyije amategeko y'Imana, bazabishungero ku isi, bazabishungero ku isi. Mwene data, natwe rero nanjye nakugira inama yo kutifatanya ngo ujye muri ibyo bintu. Ijambo ry'Imana ritubwira iki mu Baheburayo? Imana iraduhamagarira iki? Abaheburayo igice cya 4 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11, Bibiliya itubwira iki? Haranditse ngo nuko rero kubw'ibyo haracyariho uburuhukiro bw'isabato bubikiwe abantu b'Imana, ukwinjira mu buruhukiro bwayo nabo baruhutse imirimo y'inkuko Imana yaruhutse yayo. Nuko tugira umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro kugira ngo hatagira umuntu ugwa kuri iki cyitegerezo cy'ababandi cyo kutumvira. Imana iraduhamagara, Imana iraduhamagara kugira ngo tugire umwete wo kwinjira mu buruhukiro bw'isabato. Ndetse kandi Imana itanga umucyo. Ibyahishwe igice cya 14 umurongo wa 9 handitse ngo marayika wundi wa gatatu akurikira avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya inyamaswa y'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga y'umujinya w'Imana yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azabazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kwabazwa kwabo ucumba iteka ryose, nibaruka ku manywa na nijoro abaramya inyamaswa y'igishushanyo cyayo, umuntu wese ashyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Igihe dusobanukiwe n'ibi bintu, inyamaswa irimo kuramywa, nawe uramye ubupapa, uramye inyamaswa yigize Imana. Ramya Imana yonyine ni Imana iguhamagara, utazaba mu bantu bazarimbuka iteka ryose. Mwene data, nagusaba kugira umwete wo kwihana, gira umwete wihane. Muri Yosuwa Imana yaravuze ati nimuhitemo none Imana muzakorera, ari Bayali cyangwa Imana nzima, ari Bali. Ngaho natwe mureke uyu munsi duhitemo, tubisaye twizeye mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana, dusabe Imana kugira ngo idufashe duhitemo igikwiriye. Reka dusenge. Mana ishobora byose, turagushimye yuko wabanye natwe ukaturinda, ukaba tubaye hafi muri iki cyigisho. Mwami utweretse ukuri kwawe, urujijo rumazeho igihe mu mitima y'abantu benshi wemeye ko rusobanuka.
mwami Satani aduha inzitwazo nyinshi zidutera kutihana, aduha inzitwazo nyinshi zitwereka ko nubwo tumukorera ntacyo bitwaye, ariko mwami ndakwinginze kugira ngo udufashe kandi utube hafi, dukomeze kubana nawe, twemere gukora ibyo udusaba, tujye twizeye mu izina rya Yesu, amen.